nje narwanye mva mu mutara nca za kayonza ngera za rwamagana tugiye kugera hafi kigali bampamagarira indi mirimo tujya kwigisha abasirikare ko gucyo gihe hari abinjiraga mu gisirikare abana bagiye barokoka impunzi twasubizaga inyuma noneho njya gukoramo akazi ariko twari tugeze hafi za musha nge nsubirayo njya gukora ku kazi kandi ni ukuvuga nko mu nda kwa data na mama uretse uwo mushiki wanjye wari warahunze ariko ari mama ari abavandimwe bandi bari barashize bari barabishe bamwe baguye Kigali mama na mukuru wanjye bagwa hano n'umwana wanjye na mukuru wanjye Sidras na Gilbert bagwa I Kigali babicira I Kigali hanyuma kwa bene wacu kwa badata wacu bagiye babicira kuri ya misozi aho bari barahungiye ndetse na mama yagiyeyo aza kurokoka agaruka ha arahunga yicwa nabandi asa nk'usanga inkotanyi yumva ko ziri hafi bamwica atarazigeramo koze nitwa Yezu Jean Fidel nkaba ndi mwene Nyakana Yohani na Kankindi Maria nkaba twari abana batandatu abakobwa babiri n'abahungu bane nkaba n'uwa gatanu inyuma yanjye hari umuhungu Nshimye Rwa Gilbert wari bucura nkaba naravukiye hano mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1965 navukiye hariya muri kiriya giti cy'umuvumu nkaba narakuriye hano nkora mu muryango w'abandi bana ariko data yaje kwitaba imana nkiri muto yitabye imana muri 1972 abana turerwa n'umubyeyi Kankindi Maria turakura tubana n'abandi hamumayaga hari urukundo tubana n'abandi tubana n'imiryango tubana na bene batuye ku mashuri nize primaire ahantu hepfa ha mu birometero nka bine cyangwa bitanu mu Ruteme niga primaire yose ariko sinagira amahirwe nk'abandi batutsi bandi kuko icyo gihe byitwaga kwemererwa sinagira amahirwe yo kubona amashuri yisumbuye nasanze mushiki wanjye rero Mukakamano Francoise n'umugabo we mubiri Garikani bari barahunze 73 mbasanga I Burundi njya gushaka amashuri secondaire nayije kuri College Saint Albert ryari ishuri ry'impunzi z'abanyarwanda ryari I Bujumbura mu Ngagara ndahiga ndaharangiza ngaruka mu Rwanda ubwo hari muri 89 ariko nsubiye inyuma gato birumvikana icyo gihe twigaga mu mashuri harimo ari ku mpapuro zibaranga ibyemezo byanyu byo mu ishuri habaga handitseho abahutu umututsi umutwa ndetse no mu ishuri baraduhagurutsaga bakora amabarura yabo abatutsi muhaguruke twabaga twizi abahutu bahaguruke babaga bizi abatwa bahaguruke babaga bizi ibyo tukabibamo ariko bikagushengura kuko nk'umwana icyo ni ikintu cyumvaga kigutandukanya na mugenzi wawe ukunda mukina umupira mutahana musangira hakaza kugera igihe ubona muratandukanye hari n'igihe mwahagurukiraga rimwe bavuga batumututsi bakabona uhagurukanye n'umuhutu cyangwa se bakamwicaza cyangwa bakakwicaza
cyo cyari ikintu kibabaje twarakibonaga twari abana ariko ukabana ni ikintu kidasanzwe ibyo bibaho ngaho rero ubwo nza kujya gushaka amashuri hanze ndagaruka ngarutse nashatse akazi mbona akazi mu rukiko rwa mbere rw'iremezo ku Kibuye ubwo hari 89 nkora umwaka 90 urugamba rwo kohoza igihugu inkotanyi ziteye nafunzwe mu byitso nari umwana w'imyaka 24 bafunga abatutsi bose icyo gihe kuko ndabyibuka nakinaga vore twakinaga na prefe yavuye abaprefe bose bavuye mu nama I Kigali hari niba nibuka hari kuwa kane cyangwa kuwa gatatu hari umunsi wa animation nicyo bitaga animation dukina vore araza yavuye I Kigali bavuye kubaha amabwiriza dukina na vore iryo joro nibwo habaye ikinamico yo kurasa muri Kigali barasa amasasu ngo bumvikanishe ko inkotanyi zageze mu mujyi wa Kigali ariko kwari ukugira ngo bayobye abaturage bayobye n'amahanga bari bafite gahunda bateguye byerekana ko ibyo bintu byose babaga babiteguye kuko hari nk'itariki ya kane inkotanyi zarateye itariki ya mbere z'ukwa cumi ariko baje mu nama ibyo ndabyibuka preferaza ava mu nama dukina na vore hanyuma iryo joro baraye barasa mu gitondo babyutse bashyizeho kuvurefe ko nta muntu ugomba kuva mu nzu ye mu gitondo twabyutse tubona abasirikare abajandarume binjira muri buri rugo rw'umututsi bafata umugabo bakamujyana mu kitwaga ingoro ya MLND ndetse bajya no mu ikitwa makomine ya kera yaragize Kibuye ubwo ni za Rwamatamu zitwaga za Bwakira aho hose n'udusantere dukomeye bagafata abantu baba intelektuweli abarimu abaganga bagafata n'abacuruzi abo bose rero barazana twageraga ku ijana baturunda aho ngaho ku ngoro ya MLND batangira kudukubita ibyo rero twatangiye kubona ko ibintu bitoroshye ibyo bavuga ngo jenoside yatewe n'uko indege yaguye ariko icyo gihe itariki ya gatanu ya kane twari dutangiye kubona ko ikitwa umututsi muri uru Rwanda ibye bitazoroha ndetse n'urupfu twararubonaga kandi ibyo mbere byari byarabanjirijwe haba mu kazi haba amaliste yabaga yarakozwe natwe ubwacu babaga bafite amaliste yacu ukabana nabyo kuko nta kundi wari kubigenza yabaga ari leta ibikora ibinyamakuru byaratangiye kwandika twari bakuru bishyiraho amategeko y'abahutu ayo ngayo mujya muyasoma murayibuka abantu bakubona ukabona barakureba nk'aho utari umuntu ibyo urwango rwaragaragaraga bari bararubibye tukabaho dutyo ariko bugacya bukira icyo gihe rero ubwo nibwo badufunze baradukubita cyane ndetse harimo n'abapfuye batwinjiza muri prison tumaramo twakubitwaga buri munsi nkuko n'ahandi hose byagenze I Kigali niko byagenze I Nyanza Butare ahantu hose mu gihugu hose twamazemo amezi atandatu jye namazemo amezi atandatu n'iminsi 23 ubwo birumvikana ko twafunguye muri 91 mu kwezi kwa gatatu cyangwa kwa kane icyo gihe rero batubujije kuva aho turi tugumaho amezi atatu yiyongera kuri cya gifungo ngo ntitujye gutera umwuka muba aho tugiye nabwo icyo gihe gufungurwa habaye igitutu cy'inkotanyi imiryango mpuzamahanga nka za Croix Rouge International bagenda bashyiraho igitutu ariko cyane cyane uko inkotanyi zarwanaga zose igitutu zibasaba kurekura abantu hagira imishyikirano nuko twafunguye naho ubundi si ku bushake bwabo ariko bamwe baramaze kuba gukubitwa barapfuye abandi babaye ibimuga ubwo bahise batwirukana no mu kazi hanyuma ubwo nari umwana mutoya ngomaho ng'amezi atatu ndahava ariko ndeba uko u Rwanda ruteye ndeba uko rumeze ndeba ibimaze kuba ndavuga nti uru Rwanda ntabwo ruteye ubwose urugo kubamo keretse kuba urukundi
nibwo nicaye rero ndavuga ndacyari muto aho kugira ngo amaraso yanjye azamenekera aha hari abandi banyarwanda biyemeje kurwana intambara yo kubohora iki gihugu yewe ibyo mbonye ndabibonye nta cyatuma ngoma muri iki gihugu imbaraga ngiye kuzishyira abandi dufatanye kubohora igihugu ubwo nahise njya mu nkotanyi ku rugamba urugamba turarurwana kugeza igihe habereye jenoside bayiteguye bayishyira mu bikorwa turwana urugamba hamwe na bandi nkotanyi n'abandi bumvaga koze bumva ku rugamba ni ngombwa urugamba turarusoza tutsinda leta yicaga yamaze gukora jenoside ndaza rero ngeze iwacu ahangaha nsanga imiryango yose abantu bose barashize ni ukuvuga nko mu nda kwa data na mama uretse uwo mushiki wanjye wari warahunze ariko ari mama ari abavandimwe bandi bari barashize bari barabishe bamwe baguye Kigali mama na mukuru wanjye bagwa hano murumuna wanjye na mukuru wanjye Sidras na Gilbert bagwa I Kigali babicira I Kigali hanyuma kwa bene wacu kwa badata wacu bagiye babicira kuri ya misozi aho bari barahungiye ndetse na mama yagiyeyo aza kurokoka agaruka ha arahunga yicwa nabandi asa nk'usanga inkotanyi yumva ko ziri hafi bamwica atarazigeramo ubwo rero mu miryango yacu kwa ba data wacu ni wacu hapfuye abantu bagera barenga 60 abo bose rero icyo nasanze ni nk'impfubyi zigera kuri enye zarokotse turongera turisuganya na mushiki wanjye aragaruka turongera dutangira urugamba rw'ubuzima ntibyari byoroshye ku bantu bacitse ku icumu nabo twe twese twari dufite ibyo bikomere ariko tubikesha leta y'u Rwanda yakomeje kutuba hafi abana bashakira amashuri bariga ntibyari byoroshye ubumva ko igihe twari turimo n'akazi nari mfite byari kunkomerera kugira ngo abana bige ariko leta ishyira ikiga ikigega abana bariga ubuzima bugenda buza bugenda bukomera ubu turaho abana barakuze barashyingiwe bafite ingo zabo barize ibyo rero tugenda dufatanya n'abandi bacitse ku icumu dutabarana dutangira kugenda dushaka dushyingura abacu bari baraguye ku misozi dufatanya na leta dufatanya n'inzego z'ubuyobozi zari ziriho mu bihe bikomeye tubashyingura uko dushoboye ariko buhoro buhoro tuza kubashyingura neza so ubwo rugamba rero ni urugamba rw'ubuzima twagiye dufatanya n'abandi tugenda tu umukuru akaba umubyeyi akaba nyirarume w'abana akaba nyirasenge w'abana tugerageza gushyira hamwe dushingira ku rukundo abacu badusigiye tugerageza kongera kugarura icyizere cy'ubuzima ubu rero igihe cyarageze nkomeza akazi ka gisirikare ariko na gatanu nza gusaba kuvamo baranyemerera njya mu buzima busanzwe ngaho iwacu ubu niho wasanze niho tuganiriye ubuzima rero burakomeza turishimye twishimiye leta iriho twishimiye ko ntawongera kutubaza niba turaba tubanye neza n'abandi banyarwanda duharanira kubaka igihugu cyacu duharanira ko ibyabaye bitazongera kubaho ukundi kuko ibyo twabonye ntabwo twakongera kubyifuza nta n'uwo twabyifuriza turagushimiye cyane hari ahantu nanditse ingingo nkeya zidufasha kujyana muri urwo rugendo tugushimiye cyane ko izo mbaraga zo kuduha buno buhamya buzigize tubona no kubwira tuti impore hari ahantu wigeze kuvuga ingoro ya MLND ubu ngubu hari ikihe kimenyetso ubu aho yari iri
aho yariri ubanza ayo mazi agihari niba mbyibuka neza kuko hari ibiro bya perefegitura hari icyo bitaga MLND ryari ishyaka rukumbi ryari ririho rya perezida Habyarimana iyo ngoro rero ni nk'ibiro bya MLND icyo gihe harimo sare nini cyane niho baduhurije kuko niho twamaze iminsi ine dukubitwa tutarya mbere yo kutujyana muri prizo aho maherukira icyo iyo nzu icyo cyumba cyari gihari ariko bitakitwa bityo birumvikana yenda bikoreshwa indi mirimo kuko ni inzu ihari yakoreshwaga ikindi ndumva iyo nzu igihari ariko ikorerwamo indi mirimo yindi isanzwe yego hari abantu bi uzi amazina baba baricuye muri barakubiswe bakicwa muri icyo gihe cyo gufungwa mu byitso aho twari turi hari umusaza wari umwarimu ku mubuga amazina sinyibuka ariko baradukubise barara bamukubita baradukubita yenda we yameze nk'ukuze amazina sinyibuka ariko icyo gihe yaragiye arapfa yagiye mu bitaro mara iminsi arapfa ariko hari undi nanone witwaga niba mwibuka Kananura we yapfuye dufunguwe kubera ingaruka z'inkoni aba rero barapfuye twe tugira imana ntitwapfira aho ngaho ariko n'abo bose twafunga muri jenoside barapfuye hasigaye bake cyane hari igitsina gore mwize mufunganywa hari abadamu babiri hari umusaza wari umwarimu witwaga Bazire yari umwarimu ku mubuga bamufunganye n'umugore we hanyuma hari undi mudamu bahazanye yari umudamu w'umuzungu ariko nawe yari umututsikazi araza afungwa mu byitso kimwe natwe aba badamu bombi twarafunganywe babaziza ko ari ibyitso by'inkotanyi ariko birumvikana icyo baziga nuko bari abatutsi ariko twarafunganywe abo babiri ngira ngo abanyamateka buri kantu kose bakibazaho terminoloji y'umututsi wo muri 94 wishwe akagirirwa nabi hari muri demonstration z'umubirigi wapimye amazuru agapima imisaya kanandika no mu ndangamuntu uwo muzungukazi azamo gute kugira ngo bigere aho yitwa umututsi kazi so muzungukazi yari umunyarwandakazi ari umugore w'umuzungu yari umunyarwandakazi afite umugabo w'umuzungu na nibyo reka akenshi nko kuri Twitter cyangwa se mu gihe cyo kwibuka cyangwa se mu gihe cyo kubohora cyo kwibohora cyane cyane ku itariki enye z'ukwa karindwi buri mwaka ku mbuga nkoranyambaga haza message nyinshi no mu gihe cyo muri 94 cyo muri mu kwa kane twibuka hakaba message nyinshi ariko itera emotion ukabona izamu y'amaranga mutima ni ubutwari bw'inkotanyi barwanya urugamba hanyuma banarokora abishwaga ugasanga umuntu ari guhangana n'interahamwe n'abasirikare b'inzira bwoba ariko ahetse wakomeretse kuba ababyeyi bawe bari bari hano muri Nyanza wewe wari urihe watekerezaga iki nari ku rugamba ndwana ukuri nkubona dusanga abantu bapfa dusanga abantu bamaze kubica nge numvaga ko bishoboka ko nabanaga ibintu byarabaye ibindi ariko hari ikintu cyanzaga mu mutwe navuga ngo bakuru banjye abavandimwe na bagabo bari abasore icyo gihe bose ndetse bamwe bari intelektuweli barize ndavuga intaba ngaba bo ubanza batazarokoka kuko ibyo mbona uko mbona abantu bica abana bica abagore bica n'aba ngaba byanze bikunze ntabwo barokoka ariko nkavuga ngo mama wambyaye kwe umukecuru aba bantu bose bari batuye ahangaha yahaga amata abana akagaburira nabo twari duturanye
numvaga hari uzamuhisha icyo numvaga ndavuga ntabandi bo ibyo mbona uko abantu bica abantu leta yabigiyemo leta yica abana b'abakobwa mbona impinja ntibakuru bangese nzabasanga ariko ntimamuko yabanaga n'aba bantu bamukunda bamwita mama bose byanze bikunza ntihazabura umuhisha ariko siko byagenze naraje nsanga ntawamuhishe ahubwo aho yagiye kwihisha baramwirukanye ku buryo yagiye hamwe n'abandi ndetse barasa hariya we yashoboye kurokoka anagaruka yuhe hamwe n'utwo twana ariko kuko bamenye ko yagarutse baza kuhamuhigira kandi abahigaga noneho n'abari batuye hano ntabwo ari agerageza guhunga bamutsinze ujya kugera Inyamiyaga ahubatse umurenge kuko yari azi ko inkotanyi zirimo zituruka hariya sinzi aho yakuye amakuru hagenda avuga ati ngiye kuzisanga yishwe nabo n'abahunga inkotanyi umva rero ibyo ntawashoboye kumuhisha yahangayitse nk'abandi kugeza nawe agiye nk'abandi aho nashaka kumva amayobera abantu batiyumvisha ariho nahuje n'ubutwari bw'inkotanyi kuba wari umusirikare ariko uzi neza ko iwanyu bashobora kubica wari oriente warwaniraga he wari mu ruhengeri wari icyangugu oya njye narwanye mva mu Mutara nca za Kayonza ngera za Rwamagana tugiye kugera hafi Kigali bampamagarira indi mirimo tujya kwigisha abasirikare kuko icyo gihe hari abinjiraga mu gisirikare abana bagiye barokoka impunzi twasubizaga inyuma noneho njya gukoramo akazi ariko twari tugeze hafi za Musha njye nsubirayo njya gukora ako kazi kandi icyo navugaga rero wavugaga intwaro ya mbere ikomeye nabonye experience mfite icyo bita koze koze ni ukuvuga ngo ndarwanira iki ndarwanira iki ndarwanira kubohoza igihugu cyanjye ndarwanira noneho 94 ndarwanira gukiza kiremwa muntu genocide irimiraba ngomba kurwana n'uwo duhanganye w'umusirikare kandi nkagerageza kurokora abantu iyo koze irahagije kugira ngo iyo determination naho abandi yarwanaga n'inkotanyi akajya kwica akajya gusambanya abana b'abakobwa akajya kwiba uwo muntu byanze bikunze ntashobora gutsinda urugamba ibikoresho byose yaba afite kuko umutwe we ibitekerezo bye biri hirya no hino biri mu bugome biri mu bibi uwo muntu ntashobora gutsinda urugamba naho rero inkotanyi zatsinze urwo rugamba rutari rworoshye zarwanaga na leta ifite abayitabara ifite ibikoresho ifite ibintu byose ariko kuko bo bari bazi icyo barwane ndakize ikiremwa muntu abantu barashize ngiye kwitangira aba bantu sinkeneye gutwara amafurigo sinkeneye kujya gusambanya sinkeneye kurumvikana ko warwanaga akora ibyo byanze bikunze yatsinzwe mbere naho rero inkotanyi zarwanya urugamba zirarutsinda kuko zari zifite impamvu yumvikana n'uhoraho imana iturema yumva inabwira ngo nimunkirize abantu bapfa ikabajya imbere ikabafasha nabo barwanya urugamba naho mbona ubutwari cyane cyane bwaturutse kuko ubundi leta yari ifite ibikoresho yari ifite abasirikare benshi yari ifite n'abafite za formation zikomeye cyane kurusha izabana b'inkotanyi reka dute tunafatiraho dushimire inkotanyi muri rusange ngo ni ingabo z'u Rwanda ubwo bunyamwuga koko abumva amarangamutima y'umuntu ku giti cye yari kuvuga ati jyewe numvise mama cyangwa abandi bavandimwe bari i Nyanza ntabwo narwanira Rwamagana naza nirukanka kubera ubunyamwuga bwo kugira ngo urwo rugamba koko rurwanwe hanyuma munarukore abicwaga ntabwo habayeho kugira ngo umuntu wese ajye gukizuwe n'undi ajye gukizuwe ubunyamwuga bwaba bwatakaye kuko urugamba ruba ari rumwe
uramutse utekereje mama wawe uri Cyangugu ugatekereza uri icyo gihe byari Kibuye Cyangugu ugatekereza uri Kigali icyo gihe urugamba rwaba rugiye kubyara mahari inzira zaba zigiye kubyara mahari byonyine ushobora no kutahagera ukabuze kugiye kumurokora ntuhajya ugasanga byararangiye urugamba rwari rumwe rwari kubohora igihugu cy'u Rwanda tukabohora abanyarwanda no guhagarika jenoside yari irimiba wagira imana ugasanga uwawe nyakwa kubyara hari ariko ubundi ntago ari gufata intwari imbunda yawe njye no gushoboka kuko mu nzira hari urugamba rwari rumwe intego yari imwe wagira imana ugasanga yarokotse wagira ibyo ugasanga yaragiye yajyanye n'abandi nuko rero byagendaga umunsi wa mbere ugera muri kano gace hari mu gihe kimeze gite byari bimeze bite icyo gihe hari ryari nageze hano bwa mbere mu kwezi kwa munani ndaza birumvikana nta bantu bari bahari ntasanze abantu bake kuko abandi bari barahunze leta yabatwaye Congo abandi bari muri zone turquoise ariko nashoboye kuhasanga abantu bake nashoboye kubabaza kuko ubwo naje uwo nari namenye wapfuye ni bakuru banjye bapfiriye I Kigali mukuru wanjye na murumuna wanjye ubwo nashoboye kuhabona amakuru ariko mama mukuru wanjye bapfiriye hano sinari nzi ibyabo ariko mpageze uwo nahasanze uwo twahuye wa mbere wari utuye ahepfo niwe wambwiye amakuru ambwira ko byarangiye ni nuko bakubwiraga ukagerageza kumaza byagenze bite ese yaba ari hehe nuko ati simbizi icyangombwa ambwira ko batakiriho menya n'amakuru uko byagiye bigenda aho bagiye bahungira menya ko n'abandi benshi hano byagenze menya ko na bene wacu abana b'impfubyi bari barokotse bari barajyanye n'ababahishe nabo sinamenya amakuru yabo bakambwira bati bashobora kuba batakiriho nabo ariko ku munota wa nyuma twabonye akitwaka nibura ndongera nsubirayo nta kintu ari gukora ariko nyuma naragiye ndongera ndagaruka njya gushakisha abo bana no kugenda menyaho abandi aho bagiye bagwa ni muri urwo rwego namenyaho mama yaguye nuko byagiye bigenda mbere gato yuko twinjira nyirizina ku buzima bwaho dusatira iyi minsi ya none reka nsubize inyuma gatoya muri ya myaka mbere yuko ujya kwitabaro waba warigeze ugira igihe gitoya cyo gusezera mama wawe n'abavandimwe ni iki gihe kintu wibuka twakwita ibihe byawe bya nyuma na mama wawe n'abavandimwe nasezeye mukuru wanjye Sidras yavuraga Indera we naramusezeye we yari umusore ndamubwira ndamusobanurira mubwira impamvu musezeraho we mubwira ko ngiye dusezeranaho ariko nza hano nsura mama agira ngo ndamusuye nsubiye I Kigali ariko nari nje kumusezera ariko sinatinyuka kumusezera mubwira ko nari nje kumusura ko ndi I Kigali ndimo nshaka akazi kandi banyirukanye ubwo ko ibihe n'Imana nibishaka nzagaruka kumusura ariko sinari kugira umutima umusezera ngo ndagiye mubwire naho ngiye umubyeyi ukuze kumubwira ko ugiye aha ku rugamba ntibyari koroha cyane cyane azi ko nafunzwe azi byari kumutera ikibazo gikomeye nahisemo kuvuga ngo azabimenye ariko aka kanya kubimubwira turi kumwe nari mfite ubwoba ko yatambika n'umweko mu gikinyi cy'amarembo kandi abutambikamo se nari kugenda kukubera urukundo namwubahaga nahisemo kutamubwira ubwo rero ishusho y'imperuka niyo yamperekeje amvana mu rugo yari atuye hari imva yiri
angeza hano ku muharuro aransezera ndamusezera azi ko ngiye ikari gukomeza gushakisha akazi aza kumenya ko nagiye yaje kubimenya baramubwiye yango abire barabona ko twimutseho twari turi kubera ikirere kugira ngo amashusho arusheho gukomeza kubasa neza y'imvura iguye dushobora kwimuka n'izuba rikambye nabwo turimuka kubera technology no kunoza amashusho twari dukomeje ubuhamya ariko rekangire kukuba uri umuyobozi wabarukotse mu cyo twita amayaga ya Nyanza ibyo birampa kukubaza je tuvuze ingorane yicwa rubuzo akaga no kwicwa kw'abatutsi muri rusange ubukana bwa genocide mu mayaga ya Nyanza wa gira iki tubwiraho mu buryo burambuye genocide yabaye mbi muri iki gihugu cyacu ahantu hagenda hagira umwihariko waho n'amayaga ya Nyanza ubwo ni cyari komine Ntyazo komine Muyira yena n'igice gito cya Kigoma byabaye bibi cyane kubera iki ubundi amayaga na 1973 abahutu n'abatutsi bari baturanye babanye neza kuri rwose ni 1973 nari umwana muto ariko hano nta muntu nzi watemwe nta nzi yahiye ariko nabonaga abasore beza bamanuka uyu muhanda ndabyibuka bagiye bahunga bagiye Burundi bavuye muri University Butare bavuye Kigali bavuye Nyanza iyo image ndayibuka ndetse n'uwo mushiki wanjye n'umugabo we bahunga twarabaherekeje ariko icyo gihe ahandi za gikongoro byarabaye baratwika barica ndetse n'ahandi ariko hano abaturage abahutu abatutsi bari bakibanye ariko ni icyo ni nacyo 94 genocide itangiye ntabwo abahutu bahano bihutiye kuko babanaga neza n'abatutsi ntabwo byahise byihuta byafashe kwigisha abayobozi barigisha baza bigisha abantu bashaka abantu barabigisha babashishikariza bayinda kubasobanurira ku imitungo basobanurira ububi icyo gihe bahita babyumva noneho abatutsi muri uko kubibona kuko abenshi bashoboraga no kwambuka akanyaru kari hafi ariko ko bari bazi uko babanye bakabona bo ako kanya ntibahise batangira kubica nk'uko ahandi byari bimeze bafashe amatungo bishyira hamwe bamwe bajya ku misozi umusozi hano ikarama abandi bajya inyamure ni imisozi miremire cyane ku buryo bahamaze iminsi n'amatungo yabo iminsi mike ntawe uraza abandi bakirimo babigisha niho abuyobozi bari ababurugumestre bari abaganga babyumvaga bari abarimu bagiye mu nterahamwe bagiye mu bwicanyi babyumvise batangira kwigisha batangira gusansibiriza abarundi b'impunzi bari mu makambi epfingi za Ntyazo ubwo nibwo haje igitero kigerageza cyarimo umuhungu wa Nzaramba wari IPG afite imbunda azana n'abandi bapolisi babasanga hari ikarama habanje kuza abajandarume bazanye imodoka batutsi bari bahari barayitwika abandi basubirayo babona uko bihagazeho haza icyo gitero babarasa umwambi wa muhungu wa Nzaramba baramwica noneho urumva ko abatutsi bari bakiri hamwe batazi ibindi bikorwa ubwo nibwo rero uwitwa Nzaramba wari burugumestre wa Ntyazo agiye muri eso ishuri ry'abasozi ofisi y'Ubutare agiye muri gendarmerie Nyanza afatanya n'umwajida witwaga Ndagijimana ubufungiye mu Bufaransa uri mu burana wanishe burugumestre w'umututsi Nyagasaza wishe ndetse wagize uruhare no kuza kwica aho ari karamari n'ahantu arabitabaza rero ubwo nibwo baje bagerageje n'imodoka imwe niyo bayibambuye barayitwika basubirayo
haza indege yaje gukora gutata ngo irebe uko abantu bangana irebe uko bahagaze ijya ku musozi wa Nyamure ijya izana kuri uyu musozi irajyana ijyana amakuru babwira uko abantu bangana babwira uko bahagaze nibwo abasirikare bose baje abo mureso abo muri gendarmerie babwira intera hamwe babwira barundi baza nimbunda nini zimwe zohereza amabombe mu bantu baza nimbunda z'urugamba babwira intera hamwe babwira barundi bakora icyo nakwita umukandara hasi kugira ngo bajye batema warokotse batema warokotse urumva rero bazana abasirikare imodoka zizana abasirikare zipakurira hariya baritonda bajya ku rugamba ubwo baranje kurasa Nyamure barangije baza no kurasanga barasaga umunsi wose ijoro ryose ari nako bakorera ibyamfura mbi abakobwa n'abadamu ibyo nakubwiraga ko abo bantu batari no gutsinda urugamba kuko n'imbaraga zabo barazitatanyaga bakaza kwica abantu kandi hari inkotanyi barwana ubwo rero urumva ko barashwe n'igisirikare na gendarmerie ucitse ku icumu utwaye isasu barashe agacocagurwa n'interahamwe umanutse abarundi bo bari bafite ikindi bakora hanababagaga abantu bakarya imitima yabo urumva icyo kintu gufata ababyeyi ugafata abasaza ugafata abantu b'abasivili bakabona baguye mu rugamba nk'urwo batarwanana bicwa gusa ngubwo ubukana bwabereye mu mayaga ikindi nakubwiye ko twashyinguye 1989 twibuka ku nshuro ya 2025 abo bose si abavukana mu mayaga ya Nyanza abantu kuko bari bazi ko mu mayaga ya Nyanza hatigeze haba kuko jenoside yatangiye kera bayigerageza kuva za 1959 kuzamuka kuko bari bazi ko hano bitagiraga ubukana kandi bakaba bari bamaze kumenya ko abatutsi bo ku mayaga bihagazeho kuko iyo misozi ababyeyi batoraga amabuye abana bagahabaga bo bakarwana n'imiheto abandi bagatera amabuye barabaganza barabanesha hagiye kuza abasirikare ari uko abandi bananiwe ubwo rero abo bantu bavaga hirya no hino bagahungira hano bakaza ku musozi wa Nyamure hakurya hariya bakaza ku musozi wa Karama no hari abantu benshi abo bose bakava iyo mihanda yose hano bavaga za mayaga ya Ntongwe Mugina bavaga za Nyanza bavaga Gitarama na Kiwe abo rero baraje no baba benshi urumva ko uwo mubare wose 1989 biciwe kuri iyo imisozi abandi bicwa bagenda bazisanga babasanga abo batutsi bari ku misozi urumva bishwe nabi kuko hano hari n'abantu bakomeye babi cyane bitwaga ba Matayo wari abamateba harabicanyi reka babi cyane nta mwicanyi bamwiza ariko abitwa ba Matayo abitwaga baseka munyabo banzaramba bitwaga bazakayo bigishaga ubugome bw'indengakamere ku buryo hari abana uretse abana b'abakobwa bakoreraga ibyamfura mbi hari naho bageze bagafata umwana w'umukobwa bakamukuramo amaso urumva icyo kintu ubwo bugome ngo niyongere yirate ko ari mwiza ibyo byarabaye urumva ubukana bwo bwabaye bubi cyane hari abarundi bavuze nanabumvise nanone umayaga ya ruguru aho bita muri Ntongwe ariko bagaruka no ku kintu cyitwa ubutabera ko batashyikirijwe inkiko ngo bahanwe ikintu cyitwa abarundi mu kwica abatutsi muri aya mayaga ya hano n'aya Ntongwe iryo zina ry'abarundi rigarukamo kenshi noneho by'umwihariko nk'umuyobozi w'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu mayaga ya Nyanza ubuvugizi kugira ngo ubutabera burebe abo barundi mwamenye iki havugwa iki cyangwa ni ukubivuga bikarangira donc ubuvugizi abo barundi ubundi bari impunzi zahunze igihugu cyabo
za 2022 gihe bagiraga ibibazo noneho baraza batuzwa hafi y'akanyaru makomine yahanaga imbibi n'akanyaru nimo urwo rwego bamwe baturwa za ntongwe abandi batuzwa na za ririma ndakeka bari bahari cyangwa ryari ishuri babubakiye abandi bari hano intyazo abo rero barabakoresheje bamwe bajyaga mu myitozo y'intera hamwe abandi bari bafite icyo kintu cyo kwica umututsi kuko barabahamagaye barabyitabira barabifashishije nabo barabemerera abo rero bagize uruhare rukomeye cyane ko bari benshi bafatanya n'intera hamwe batwikira abantu kuva twatangira kwibuka twakomeje tubisaba leta dusaba ubuyobozi twifuza ko abo bantu ubutabera bwakorwa kuko ni benshi barabikoze birazwi bahise basubira iwabo genocide ni icyaha gikomeye kidasaza cy'indengakamere umuntu wese ageze mu ruhare aho yaba ari hose igihe cyose agomba gukurikiranwa twagiye tubisaba rero leta tugaragaza n'ibimenyetso dusaba ku butabera bwakora akazi kabwo ibyo rero twe nta kindi twashobora kuko twagiye tubisaba tunashyingura ejo bundi ashize muri twibuka 25 mu ijambo navuze nabigarutseho hari ministre w'ubutabera Businge batwizeza ko icyo kintu bakizi leta ikizi kandi izaharanira kubutabera igihe cyose bazavugana na leta y'u Burundi ariko ubutabera abo bantu bakazashakishwa bakagezwa imbere y'ubutabera so bishobora kuba atari bitoroshye ako kanya cyane cyane ko ari mu gihugu kindi cyabo ariko twizera ko leta yacu izagerageza kuvugana na leta y'u Burundi ku buryo abo barundi bagize uruhare mu kwica abatutsi gukora genocide igihe kizagera bakabibazwa tukiri ku bukana bwa genocide mu mayaga ya Nyanza hari inzibutso zingahe ese handi hantu hashobora kuba haratikiriye nk'abatutsi ku buryo umutabwa mu mwakuyemo bashyingurwa mu cyubahiro hari ahantu se hari nk'ikiyaga hari amazi magari se hari ibyobo ku nzibutso n'ahandi hantu hatekerejwe abatutsi benshi mu mayaga ya Nyanza hari inzibutso ebyiri izo nzibutso zirimo abo twashoboye kubona abandi bantu benshi baguye mu kanyaru hari abo bicaga bagerageza guhunga ngo bambuke barabica babajugunyamo hari abandi bari batuye hafi aho ngaho y'umugezi w'akanyaru ni muremure cyane bakabica kugira ngo basibanganye ibimenyetso bakabajugunya mu kanyaru abo nabo ni benshi baguye mu kanyaru tutashoboye kubona ngo tubashyingure tutashoboye no kumenya n'umubare wabo n'abaribo abo rero nabo akanyaru bagatayemo abantu benshi hari n'ahandi rero tutaramenya abo nabo twashoboye kumenya ariko hari benshi n'ubu tugenda tubona umwe cyangwa babiri kuko turacyahendahenda turacyasaba abavandimwe bacu batahigwaga ndetse n'ababigizemo uruhare babizi ku manywa barebaga ndetse banemera ko hari abafunze hari abarangije ibihano byabo tukasaba tuti twebwe nimuturangire naka yari atuye ahangaha mwari muturanye ntiwigeze wihisha ndetse dufite amakuru kuzi ko hari n'abandi bari aho tutazi kugeza ubu tugihendahenda ngo baturangire tube nabo tugize imana twababona tukabasangisha abandi tukabashyingura mu cyubahiro abo nabo barahari ni benshi muri iyi minsi abapfobya n'abahakana jenoside yakorewe abatutsi bagenda rwose barushaho kwigaragaza ndetse ukabona mu myaka itandukanye abakuru abajene gutyo gutyo mu mayaga ya Nyanza nk'ahantu nyirizina hakenewe gushyirwa ibimenyetso
prise imenyetso bya biranga cyangwa se bivuga ku bukana bwa genocide biba byinshi niko rwose nubwo butumwa ubugeza avuga ati eh attention pourquoi iki kintu kiri hano ahantu handi nafati icyo kibazo nkizanye kubera ikarama harantu ababyeyi basabye bati ahantu hazashyirwa ikimenyetso kuko hari hariye kandi rwose turabisabye ngendeye kuri karama nahandi ubuvugizi bwanyu umuyobozi w'abarokotse genocide kuri abatutsi mu mayaga ya Nyanza harahandi hantu hateganywe ibimenyetso byihariye runaka abacu twabashyinguye mu nzibutso zirana kubwezi hari kuko bagomba kujya hamwe ariko muri genocide ikorwa abatutsi bapfa harahantu henshi hari amateka icya mbere hari umusozi wa karama uvuze ni hakurya hariya ku mashuri urahabona niho bamaze ibyumweru byinshi barwanira niho bihagazeho niho barasiwe niho batemewe niho icyo gihe cy'urupfu rwose bicwa niho bari bari ni naho inyuma ya genocide kuko ubushobozi bwari buke dusanga baraho ku misozi niho twahise tubashyingura bahamaze imyaka 20 hafi n'itanu barahiciwe bahamaze imyaka 25 niho twajyaga tubibukira hari karama hari umusozi wa Nyamure hariya banza hari nk'ibihumbi 24 ku musozi wa Nyamure nicyo kimwe amateka yaho ni nka ya karama aho banza hari 28 niho bagiye bafata ibirindiro bararwanira bihagararaho kugeza igihe igisirikare nakubwiye cyaze n'abarundi n'interahamwe z'abanyarwanda aho ni hari aho ni niho hari benshi ahandi ni kukanyaru umva aho akanyaru hose aho bagiye babajugunyamo ariko hari umusozi wa rweza amenyo umusozi turimo ni washari undi uri inyuma naho hiciwe abatutsi benshi hari abandi bazaga baje basanga abikarama cyangwa abinyamure bakabategera mu nzira bakabiciraho bakabashyingura aho ngaho aho ni henshi ku buryo dushyingura igihumbi 89 twari dufite site zigera muri 43 cyangwa 42 birumvikana hamwe hari karama 100 ariko wasanga ahandi hari 120 abantu 60 aho hose kuri twebwe kwacitse ku icumu rya genocide aho hantu abacu biciwe kugaragaza ubukana bwabereye mu mayaga kugaragaza ubutwari kugaragaza amateka ya genocide aho hantu no mu ijambo navuze dushyingura nasabye ko aho hantu ubuyobozi bwazahaduha tukahashyira ikimenyetso ndetse no kwibuka tukajya tujya kuhibukira tukahicara tukibuka bya bihe abacu bahaboneye urubiba ibibi bahaboneye tukibuka ya minsi ya mezi bahabe tukibuka ubutwari bwabo tukibuka ko ariho barasiwe amasasu tukabibuka cyane ibyo rero byadufasha kandi nk'uko bivuze ibimenyetso nibyo guhakana barahakana birumvikana niba abishe barishe bakica miliyoni irenga y'abatutsi abahakana nabo bazabaho ababafashije kwica nubo babafasha guhakana twe rero tugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo tugaragaze ko genocide yabaye hari ibyo bimenyetso tukabihashyira tukajya tuhasura umuntu wese akaza akabibona n'abazavuka bigafasha n'abana b'u Rwanda bavuka bakamenya amateka kuko bizabifasha ntibajye barogwa n'ababwira amateka atariyo bakajya birebera aho hose rero twarabisabye tuzakomeza kuganira n'ubuyobozi bahaduhe tuhashyire ikimenyetso kiranga ayo mateka ya genocide yahabereye reka dusoza ngaruke nanone nyirizina kuri kuri wowe reka mbyite urumva ayo mateka yose uko yagiye akurikirana
nibibazo umurongo w'iterambere wafatanyirizina abawe bishwe bawe batotezwa mu byukuri ntabwo waramba ariko nyuma y'imyaka 27 wubatse ubuzima uri mfubyi ayo mateka nyirizina akugiraho ingaruka ariko ukomeza kuba ingirakamaro ntiwabimbwa nk'uko koko bavugaga bati muzaba abagabo ntimuzabimbwa muzagira urukundo wa murage n'ubundi ababyeyi babifurizaga nyirizina nkawe nk'uko twatangiye mu buhamya bwawe reka mbariho ngaruka ubundi nze guhita ngaruka kubarokotse kwijwi ry'uko bahagarariye abarokotse bose bahano mu mayaga ya Nyanza we ku giti cyawe ubukora iki icyerekezo cy'ubuzima bwawe mu myaka igenda ikura uyubatse ute ari naho uza kuduhuriza no kuba uri umuyobozi wa Rayon Sports ntabwo twabitandukanye buri hari ibintu tutashobora gutandukanya mu kwiyubaka niyo twavuga sport muri rusange turajyaho Rayon n'ubuzima n'uguhobera ubuzima n'ukongera guseka nacyuze kugihuza kuko kubitandukanya byo ntabwo byakunda ubundi umuntu wacitse ku icumu rya genocide bakakwicura umuryango bakakwicira abawe ugasigara ufite ibikomero byinshi ubundi ubuzima wumva ntacyo bumaze muri kamyite muri logique ukicara ukareba uko wabayeho mu muryango ukongera ukareba uri wenyine ni ukuvuga ngo mu muryango wawe ukibuka uko abaye bapfwibuka ubundi buzima usanga nta sense bufite nta kintu na kimwe umuntu yaguha n'uwaguha ibyamire ku isi dukunda ibintu dukunda amazu tugakunda amafaranga ariko n'uwabiguha ntabwo byakomora bya bikomere ntabwo byakwibagiza aya mateka ni ukuvuga ngo ariko nanone iyo usubije amaso inyuma ukavuga uti niba narokotse nkaba ndiho ngomba kubaho singomba guheranwa n'agahinda singomba kwiyahuza ibiyobyabwenge singomba kumva ubuzima Imana yampaye naba mfite igikomere ngomba kubaho icyo ni kimwe ni Imana yaranshigaje ngomba kubaho icya kabiri ukavuga uti nduwo kwa nyakana baragiye ariko jyewe ndiho nduwo kwa naka ngomba kubaho nkaberaho nabari kugira ngo nubwo tutari kumwe ariko ngomba kubaho kugira ngo nabatera agahinda nashoboraga kuba naragiye ariko ubu ndiho aho niho uvoma imbaraga ikindi ukavuga uti noneho niba ngize Imana mfite igihugu byarashobokaga ko abicanyi bari kwica ugasiga kandi bakomeza aba nuvuga noneho ndarokotse mbonye igihugu mbonye abantu aho ngenda aho nshobora gucuruza aho nshobora kugenda ntawe unyaka indangamuntu ntawongera kunyita umututsi ndabaho nubwo nkomeretse ariko ndi kumwe n'abandi banyarwanda turi muri leta ikeneye ko twubaka yifuza ko tubaho iyo ni ntabwo wayihemukira cyane cyane ko iba yashyize imbaraga zo kukugerageza ngo wicike intege leta iragushyigikiye iragufasha kubaho aho niho uhera ukavuga ngo ngomba kubaho ngomba gukora ngomba kwiga ntaranira gutsinda namara kwiga ngashaka akazi nkabaho neza nkabana n'abandi narangiza ngashaka igihe kigeze niba nkiri umwana ngashaka ukabyara ukongera ugashinga umuryango ukongera ukabaho ugaharanira kubaho ukavoma imbaraga muri bya bikomere ukavoma imbaraga muri bya bibazo waciyemo hanyuma ukongera ukabaho aho rero ku giti cyanjye nabibonye muri icyo ngicyo ubundi hari igihe nireba kanivuge nireba nkavuga ubuzima bimaze iki kubaho ariko ntabwo n'umuntu abaho ngo yibereho hari n'igihe ubaho ngo uberaho abandi nk'uko abandi abaho ngo babereho wowe ndagerageza rero nkora akazi nakoraga ngerageza kuba ofisiye ifite disipuline nkora akazi nkora inshingano zanjye
igihe kigeze sezeye ngo nge gukomeza ubuzima hanze ndemererwa sinacika intege ndagerageza ndakora banza gukorera bikorera ariko nantekereza kuzikorera ngeraho nkoze business zanje ariko mvuga ngo ubundi wacu ni kumayaga ni kwa nyakana ahandi Kigali naho ni wacu kuko ni igihugu cyanjye ariko mva mu nda ya mama ubutaka bwa mbere nahobeye ni wacu naha hepfo nubwo wacu bahaboneye bibi muryango wanjye ukahashirira ariko uriya musozi niwe arakamba kambyeho uriya musozi wabonye amaraso ukabona ibibi naragiraga inka nkakinira umupira ufite agahinda nk'ako mfite umusozi wacu nanjye nzawusanga mukunde tujye tuganira nawe ngumara agahinda kuko nawe ufite agahinda nibwo naje rero ndavuga ngomba kubaka nkashyira urugo nk'uko rwari ruhari nkashyira inka nk'uko zari zihari abana bakarusura bakaza bakarya bakanywa amata nk'uko kera byagendaga nkajya nzi iwacu nkahicara ngasura abantu nkashyingiriza abana abantu bakampera inka tukicara tukaganira n'abantu uko niko numvise kongera kubaho nabyo icyo nicyo kintu gikomeye cyane ndabiharanira mbigeraho ariko mparanira no gukora ndabiharanira kuko ubu rugo abantu bararusaba inshuti aba hano bose baratwicara tukaganira hakongera hakaba iwacu ubwo rero nakomeje gushakisha ubuzima imana iramfasha naje kuba ku rugo undi umugabo w'igikwerere niba ntari umusaza hanyuma kubaho rero si ibyo gusa niba ukunda siporo ugomba gukunda siporo ugakora siporo icyo ukunda ku buryo umutima wawe uwufasha kubaho ku buryo uhura n'abandi mugaseka kuko ikiremwamuntu ntabwo cyaremewe kubabara nubwo hari abakibabaza cyaremewe kwishima ubwo nibwo rero wamwita ibihuze na Rayon Sport nibwo nayo mbonye afite umwanya Rayon Sport ni ikipe nakunda twavaga tukajya kuyireba I Nyanza tukiri bato ni ikipe nakundaga nza kugeraho igihe kiragera bashaka mu matora yari ifite n'ibibazo muri yo ariko numva natanga umusanzu wanjye nibwo nagiye kwiyamamaza muri Rayon Sport nza gutorwa nuko ubu rero ndi perezida wa Rayon Sport ni ukuvuga ko hari icyo hari itafari hari umusanzu wanjye nzashyira muri siporo y'u Rwanda cyane cyane mu muryango mugari wa Rayon Sport ufite abantu benshi bayikunda icyo rero urumva ko iyo nza kuvuga ngo ubuzima nta reka mbureke ntacyo bumariye iri tafari imana izamfasha gushyiraho sinari kuzarishyiraho ariko kuko navuze ngo ngomba kubaho ubuzima bugakomeza niyo mpamvu aha nageze no kuri urwo rwego reka nshingiraho ngaho mvuge nti niba koko warihobeye ubuzima ukivura ukajya no ku rwego kuba wafasha abandi gukira ukinjira mu bintu binezeza abandi rwa ngo warugeze kugiye kuko wagira inama umuntu iyo bamaze gukira ushobora no gukiza umuntu ni urugamba rwo guhobera ubuzima rwo gusumba urupfu ukongera ukavuga ngo ubwo ubuzima bushoboka reka muharanire urakoze cyane reka ngaruke noneho kuba uri umuyobozi w'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu mayaga ya Nyanza ari naho tugiye gusoreza bamerewe bate nihe jambo wabakome ryo kubakomeza muri uku kwibuka ku nshuro ya 27 rwose turimo ubona rwose turimo ni naho duhinira abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu mayaga birumvikana jenoside ni ikintu kibi gikomeye cyane kwirokoka uba ufite ibikomere ku mutima ufite ku mubiri ufite kuri roho ariko ntabwo twaheranywe n'agahinda uwari umukecuru wari umusaza yarakomeje ashinjagira ashira uwari umwana yagiye mu ishuri arakura ariga leta yagiye iduha ubufasha igerayo yubakira igerayo
abana barira amashuri abakuze natwe tugafatanya icyubonye icyubonye abantu bose mu ngeri zabo bagenda biyubaka biyubaka barongera baraseka akazuba karongera kararasa umubyeyi w'inshiki wapfushije umugabo n'abana aremera araseka ndetse urukundo abacu badusigiye tugenda turugaragariza n'abandi banyarwanda iyo myaka rero yose yagiye iza abantu bagiye biyubaka abantu twagiye tuganira kuko no kwibuka ukaza ukaririra bawe ukongera ukabibuka byagiye bidufasha bikagufasha kuko wawe igihe cyose uramuririra ntabwo ari urugwari cyangwa ari iki muraganira ukamuririra tukabibuka tukibuka uko twakina tukabisubiramo ibyo ni bigenda bivura ubu rero baraho barakomeye birumvikana tubaza ntitubura nk'uko undi wese yatugira ariko abana bagiye bakura barangiza amashuri twagiye tubashyingira barabyara icyo gihe abari abana bibumbiye mu cyo bise amashami yashibutse ku mayaga bagafashanya hagati yabo umukuru akaba nyina w'abandi umukuru akaba se w'abandi bakora imiryango barahanana baraganira barafashanya bagirana inama natwe abakuru aho bagukeneye ukagenda ukabafasha twarafatanije cyane cyane mu gihe cyo kushyingura abacu kiriya ni ikintu cyadufashije kongera kwiyubaka muri twebwe kuko ni ikintu cyari cyatubazaga imyaka 25 tubibukira kuri iyi misozi twarazaga tukarara hano ijoro ryose ku misozi ariko icyo cyaradufashije ubu rero turi abanyarwanda nk'abandi turakorera igihugu bamwe bakorera igihugu n'abakozi abandi barikorera abandi ingabo z'igihugu abandi bari muri polisi y'igihugu abandi baratanga umusanzu kuri iki gihugu utubazo ntitubura ariko utwo ngutwo leta igenda idufasha ubu nakubwira ngo bariho baraseka turaganira bari mu gihugu cyabo bizeye ko ntawe uzongera kubakorera ndetse baratanga n'imbabazi barababarira icyo mbashishikariza tujye tunaganira kitagenda cyoroha ariko kizagerwaho ni ukuvuga ngo umwana uri i Kigali ibuka ko ufite aho iwanyu hari ya sambu ya papa wawe nubwo basenye ariko ni ubutaka bwawe uhabona ibibi ariko ni iwanyu ubu hari amahoro tujye tugerageza tujyanye duherekezanye uhajye wongere uharebe wibuke aho papa wawe yicaraga aho yaragiraga inka aho wakiniraga hari abakomeretse ku buryo batifuza kugera iwabo ariko icyo turikiganiraho ni ibintu biba bitoroshye ugenda uganiriza umuntu ariko ni byiza bikumva ko iwabo ibyo bahaboneye batifuza kuhagaruka kuko umwana we umunsi umwe azamubwira ati ndashaka kujya kwa sogokuru iwacu n'uburenganzira bwawe ibyo rero ntabwo wamujyanayo wowe warakomeretse ni urugendo ariko si wawe ni umwana wawe ni umwuzukuru umwana we ashobora kuzakenera kuza kuhatura cyangwa kuhakorera imishinga ni byiza ko twatekereza kugaruka tukajya tuza tukahasura ukahatekereza icyo wahakora amashanyarazi arimo aragera mu gihugu so ku buryo tutazinikwa iwacu ibisigaye ni urugendo rw'ubuzima nibakomeye bihangane amateka yacu ni ayacu ariko ntibaheranwe n'agahinda babohoke ku mutima babohoke duharanire kubaho duharanire igihugu cyacu dutere inkunga leta yacu kuko idushyigikiye ishyigikiye abanyarwanda bose ibyo rero tuzabigeraho ariko natwe tubanje kugenda twiyomora buke buke bya bikomere bikomeye twagize mu buzima bwacu ariko abacu tubibuka aho turi hose
covid izarangira tuzongera duhuza imbaraga dushaka indabo tuze tubataramire twazanire indabo twese muri rusange aho bari bakomeze babibuke kandi bakomere nicyo nababwira nabifuriza imana ibaho umugisha abahanzi barimbye indirimbo zitandukanye zirimo ubutumwa abavuze ati horere Rwanda uravuga ati humura Nyanza ntuzazima abandi bati kumayaga ni kumahoro reka mpumurize ibyo bice byose mvuze mpereye ku Rwanda na Nyanza turimo namayaga twicaye maka kanya nawe nyirizina komera impore kandi koko urwo rumuri wakiriye ugakomeza no kurusakaza ku bandi turagushimiye tunagushimire ko wagize izo mbaraga zo kuduha ubuno buhamya babutoroshye kandi ukabishobora turagushimiye cyane muri rusange ubwo dufite u Rwanda ruzima natwe tukaba turi bazima batwigisha n'ibizima ntabwo u Rwanda ruzazima kandi turi bazima urakoze cyane mubyeyi Fidele murakoze cyane.